niba aguhaye abana akabaha amahoro, azakubwira ngo ntuzigere wambara neza, ntuzigere wambara inkweto nziza, ujye uhora wambaye nabi. Ibyo ubwabyo bizaguhoza mu gahinda, ntuzigera wishima iteka. Satani ni wa muntu niba umukurikiye uzahora utanga ibitambo n'ubutunzi bwawe, wongere wisange mu bukene. Rero ibyo byose birutwa no gukurikira Yesu, kuko waratwumva ntanatwishyuze, ntanatubaza ibindi bintu bijya hejuru y'ibintu yagize gute yagiye adukorera. Mbega Yesu yabaye telefone iduhuza n'Imana. Icya kane, ubundi butware dufite ni uko ntitwicwa n'ibintu byose byarozwe, ntacyo byadutwara. Ntitwicwa n'ibintu byose byarozwe, ntacyo byadutwara. Ikindi, turambika ibiganza ku barwayi bagakira. Ubwo ni ubutware twahawe, ni ibintu twahawe n'Imana. Ni ubutware, ni ububasha twahawe. Twahawe ububasha bwo kurya ibintu birozwe, tugakomeza tukigendera, ahubwo bikatubyibushya.